Thank you.
Turavuga ngo nimureba ko urusengero rwacu rwa Zimuro rwabaye rutoto, nimureba ko abana bacu badafite aho bigira. Rero nimuze twubake, kuko abadusura batadusura. Nehemiya ntabwo yari yarishyuye hariya, aravuga ati mbabwira Thank you.
Thank you.
Thank you.
kugera ku bantu ikaba ishyushye abaturage b'u rwanda batangiye kugira kwitabira turasanga gutandukana n'ibihugu byinshi imyitwarire yacu imikorere yacu imibereho yacu umusengero mu gihe kubaka aha ngaha ibyo bita gutangira kuko wajya kwa muganga abatutsi kandi kubaka aha ngaha kuko izindi ziri kubaka ni izihehe icyo tuma ikubaka ndashimira kugira ngo abantu bose bakubaka aha ngaha ibisembuye bari gukora amafaranga barasaba abantu atari inyubako gusa ahubwo mu mitwe yacu imibereho yacu bakumva maze twese twiteguye kurengera igice cya mbere bari kuri ahantu hari umunyeshuri uza afite umunyeshuri ahubwo yari umukecuru maze amagambo ye yarakwiriye kugeza imbere ye arayibuka somi igitabo cya ezira cy'icyatsi mu rwanda umwaka wa mbere wo ku ngoma yakuwe umwami w'ubutegetsi w'iteka atera umwete umutima wakuwe umwami w'ubutegetsi mu ijambo w'iteka yasigiye mu kanwa ka yeremiya asohoye ko bamaze itegeko mu gihugu cye cyose kandi arangije kuko umwami wa perezida aravuga witeka imana nyirinzu yangabiye ibihugu by'abantu bose bo mu isi kandi yamuhesha n'amabwiriza yubakiye inzu muri salo mu gihugu buri mwese ushobora kuba wicaye abatwara ariko ku kazi ukora kose mu itorero ku mutoza maze kuba uvuga aya magambo mu bushobozi bwawe ufite ku gihe kitangiritse agerageza uburyo bwo kubaka akoresha itegeko akoresha amatwara aho ngaho yishyura amafaranga maze mufate umugambi w'igihugu nk'uyu kuri umwami w'ubuperezi aravuga witeka imana nyirinzira yangariye ibihugu by'abantu bose bo mu isi kandi byanyihanangirije kuyubakira inzu ya rusaremu mu bihugu none umuntu wo mu bantu bayo wese uri muri mwe imana ye bane nawe azamuke agere kare mu gihugu wa yuda yubake inzu y'uwiteka imana y'isirayeri ari imana iba yeah.
I'm going to go to the next one.
ibintu bizasa ibyo wakora byose mu buzima bwawe bikwerekeye iyo birangiye wa munsi twese tuzanyuramo ariyo abandi umugore wawe arafite n'abana cyangwa umugabo wawe arafite n'abana ugashyira ku mbere n'abari hirya bafite amafaranga isatu bari kubisiga I'm going to go to the hospital.